Ndagusuhuje mukunzi wacu hari nako nanagwaye ikaze. Iyi ni KN Radio ishakira urukumbi ry'amakuru yize mu Rwanda ndetse no hanze yarwo. Uyu munsi ni tariki 21 Nyakanga 2024, ni umunsi wo ku cyumweru. Abantu benshi bagiye gusenga, bagiye kwiragiza Imana yabarinze cyumweru cyose kugira ngo basenge n'ikindi bagiye gutangira. Gusa abantu bose bagiye gusenga ko hari n'aba batangiye umunsi wabo wa mbere w'icyumweru. Ndavuga abadiventiste baba basenze ku munsi w'isabato. Reka nabo babwira ati nizere ko mumeze neza, bajya mu kazi bagira akazi keza. Rero tuje hano tuje kubabwira inkuru ibabaje, inkuru y'icamugongo. Reka tuganire gato. Reka hano hantu ndashaka ko muza kuza gutangaho ibitekerezo byinshi cyane. Namwe ubwanyu ikintu mbasabye ni ibitekerezo pe, ni ibitekerezo mubitange mwirekure tuganire. Ni mu karere ka Kamonyi, mu murenge wa Karama, hagaragaye umugore wagiye guca inyuma umugabo we. Agiye kumuca inyuma ajyana abana babiri b'abakobwa. Umwe afite imyaka 8, urumva umukuru afite imyaka 8, urumva umuto afite nk'imyaka 2. Abasiga ku musore agiye gusambana n'undi mugabo utari uwe. Ese ibi ngibi birakwiye? Ndashaka ko hano hantu tuza kuza gutanga ibitekerezo. Ushakanye n'umugabo wawe, mukundanye, murabanye, mubyaranye abana babiri, ubonye undi musore ugiye kumuca inyuma. Ese mwebwe mubona bino bintu bikwiye muri societe nyarwanda koko? None umva ikintu kibabaje cyane, ababaje n'abantu benshi, nuko agiye gusambana n'uwo mugabo utari uwe. Yajyanye abana babiri abasiga kuri uwo musore atazi. Abahasize asanga nawe umukuru muri bo w'imyaka 8, asanga nawe yamusambanyije. Namwe ni munyumvire, asanga kandi yanamukomerekeje bikomeye. Rero nicyo nshaka ko muza kuza gutangaho ibitekerezo. Bino bintu birakwiye koko? Uyu mugore ntawe wari umugore wawe wamuhanisha iki? Mwirekure mutange ibitekerezo. Icyo musabye rero nuko wajya munsi y'amakuru yacu tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Urabona ijambo subscribe cyangwa sabone, uturikandaho n'akazogera kaza cyangwa akazogera ugakandeho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uwa mbere mu kubona amakuru ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Reka rero dufate akaruhuko, turagaruka tubabwira byinshi kuri iyi nkuru yababaje abantu bose bayumvise. Reka nongere mbaye ikaze rero. Iyi ni KN Radio ishakira urukumbi ry'amakuru yize mu Rwanda ndetse no hanze y'u Rwanda. Rero icyo tugusaba buri munsi ni gukora subscribe cyangwa sabone n'akazogera kaza nako kagakandaho. Icyo gihe uzaba ushimangiye yuko ugiye kujya uwa mbere mu kubona amakuru ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Nk'uko rero twari tumaze kubivuga, mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Karama hari umugore wagiye kwihakabyiza ku wundi mugabo cyangwa gusambana n'undi mugabo, acumikisha abana babiri b'abakobwa, umwe muri bo arabasambanya. Aya makuru rero yatanzwe n'umuyobozi w'umudugudu wa Kavumu, akagari ka Nyamirembe, umurenge wa Karama, avuga ko hari umugore bikeka ko yagiye gusambana, ajyana abana be babiri abasiga mu nzira irimo umusore. Bucyo umwe muri bo yasambanyijwe n'uwo musore yari yasigiye abo bana b'abakobwa. Ayo makuru aturuka mu buyobozi bw'umudugudu wa Kavumu avuga ko uyu mugore yavuye iwe yitwaje abana b'abakobwa be babiri agiye gusambana n'umugabo utari uwe. Aya makuru akavuga ko uyu mugore yabonanye n'uwo mugabo aha umusore abo bakobwa ngo abacumbikire, kandi uwo musore ntabwo yaraziranye n'uwo mugore, ahubwo umusore yaraziranye n'uwo mugabo yaragiye gusambana n'uwo mugore. Umukuru muri abo bana uwo mugore yari yasigiye uwo musore afite imyaka 8 y'amavuko. Niwe rero wasambanyijwe n'uwo musore, aranamwangiza bikomeye. Uyu umuyobozi w'umudugudu watanze aya makuru yavuze ko byageze nijoro, yumva umwana arimo arataka bikomeye. Abaturage bose barahurura basanga uwo musore arangije gusambanya uwo mwana w'imyaka 8 kandi yanamwangije mu myanya yiwe y'ibanga. Munyumvire ingo z'iki gihe
umukuru w'umudugudu avuga ko umugabo uwo mugore yaje asanga arara mu nzu ntoya cyane ku buryo bose batari kuhatwirwa. Nicyo cyemezo rero cyo kugira ngo afate abo bana babiri b'abakobwa yari yajyanye abaraze kuri uwo musore batari baziranye n'uwo mugore. Bavuga ko uyu musore akimara gukora ayo mahano yahise acika arahunga batamufashe ngo ashyikirizwe ubugenzacyaha. Gusa abaturage batanze ayo makuru bavuga ko abamenye ayo makuru mbere bayahishe ntibayakuramo raporo kugira ngo bayahe izindi inzego zibishinzwe bakurikirane uwo musore cyangwa umugore w'abo bana. Gitifu w'umurenge wa Karama Nizere Yvette Aline yavuze ko bagiye gukurikirana abihereranye ayo makuru kugira ngo bashyikirizwe urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha. Uyu mugitifu w'umurenge wa Karama yavuze ko ibyo atari abizi, cyakora ubu bagiye kubikurikirana babigizemo uruhare bahanwe. Birakekwa ko uyu mwana w'umukobwa yasambanyijwe mu ijoro ryo kuwa kabiri tariki ya 16 Nyakanga 2024 ajyanwa kwa muganga kuwa kane w'iki cyumweru. Ubwo rero twakoraga iyi nkuru, uwo musore ushinjwa iki cyaha cyo gusambanya umwana yaratarafatwa n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB mu Rwanda. Mu nyumvire rero namwe iyi nkuru ndashaka ko muyitangaho igitekerezo. Ese birakwiye ko umugabo washakanye n'umugore yamuca inyuma? Ko baba barashakanye bakundanye, ni ukubera iki umugore ata umugabo akajya gusambana n'undi mugabo? Reka rero mbashimire twabanye muri aya makuru, tubabwira ko icyo mugomba gukora cyonyine ni ugukora subscribe kugira ngo ujye uba uwa mbere mu kubona amakuru ya KN Radio tugenda tubagezaho umunsi ku munsi. Mugire umunsi mwiza, bajya gusenga mugire icyumweru cyiza, n'abagize akazi mugire akazi keza.